Rwanda buhakomeje ubugenzuzi bw'insengero na kiliziya n'ubugenzuzi bwatumye zimwe mu zitujuje ubisabwa zifungwa mu gihe hategerejwe ko ba nyirazo bubahiriza amabwiriza akubiyemo urutonde rw'ibyo izo nsengero zigomba kuba zujuje. Jean Paul Turatsinze afite ibindi kuri inkuru. Hirya no hino mu gihugu hamaze iminsi hakorwa ubugenzuzi ku nsengero na kiliziya harebwa niba byujuje ibisabwa ku buryo abahasengera baba bafite umutekano. Harimo kureba niba hasengerwa hafite isuku, ubwiherero, imbuga zishashemo amapave, ibikoresho bituma amajwi adasohoka, kuba byubatswe hakurikije igishushanyo mbonera cy'imyubakire, izidafite imirindankuba n'iziyoborwa n'abadafite impamyabumenyi zisabwa. Ibi byatumye hari zimwe mu nsengero zo hirya no hino mu gihugu zafunzwe kubera kutabyubahiriza. Abayoboke b'imiryango ishingiye ku myemerere basabye ko bahabwa igihe bakitegura kuko kuzuzuza ibisabwa bisaba ubushobozi. Twagiye kubona tubona ubuyobozi bw'umurenge buraje nk'uko n'ubundi turimo twubaka hano batubwira ko baje kudufungira kiliziya. Turabaza tuti se kubera iki bati ntago mujuje ibisabwa hano ni mu byondo ni mu bitaka turifuza ko mushyiramo amapave. Tureba amapave rero yajya hano tubona bitugoye cyane bahita bakubitaho icyapa mbaha nimero za padiri mukuru wacu wa Ndera baradufungira baragenda. Twebwe rero ikibazo dufite ubu turimo turubaka kiliziya nshyashya. Kuzana amapave ya miliyoni 50 na kiliziya yacu itaruzura twumva ko abayobozi bakuru ba kiliziya baza bakatuvugira nibura tugakomeza ikuzura bakanadufasha ikuzura vuba ariko gukora ibi biratugoye. Bavuga ko nta mapave dufite mu mbuga, bavuga ko tudafite ibyuma bikumira amajwi byo gusohoka hanze n'ibyo batubwira. Ariko iyo insengero zifungwa cyane kenshi mu bice bitandukanye bituma habaho icyo twakwita ubwihebe cyangwa se depresiyo kuko abayumva nta handi ari bugena. Byaba wa wundi atanywa inzoga ugasanga yisanze mu nzoga, undi agasanga yisanze mu biyobyabwenge, rimwe na rimwe imiryango hari yubakika kubera ko bagiye mu rusengero bumvishije ubwo butumwa bwiza bukiza, ubwo butumwa bwiza bubahumuriza. Nko mu ntara y'Iburengerazuba hamaze gufungwa insengero 150 mu gihe cy'iminsi 3. Mu ntara y'Amajyepfo hamaze gufungwa insengero na kiliziya 582. Mu karere ka Musanze insengero na kiliziya 185 muri 282 zasuwe zafunzwe. Nyamara muri rusange aka karere kakaba gafite insengero na kiliziya zigera kuri 317. Gusa ngo igiteye impungenge ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze ni uko mu bugenzuzi bakomeje gukora hari aho usanga hari ahasengerwa n'abantu hatemewe nko mu tubari twahinduye insengero mu buvumo buherere mu murenge wa Musanze ku musozi wa Ndabirambiwe ndetse n'ahandi hashobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho y'abaturage Tobari Kayiranga yavuze ko ibi bigira ingaruka ku bayoboke b'imiryango ishingiye ku myemerere. Tumaze iminsi tugira ikibazo cy'inkuba zikubita abantu. Ikigamijwe ni ukugira ngo abantu barebe uko aho hantu abantu ese abantu bayobora izo nsengero bafite ubuhe bushobozi batiye certificate. Kuko umuntu ujya kwigisha abantu 300, umuntu ujya kwigisha abantu 1000 yagombye kuba afite ubumenyi bw'ibyo ababwira. Hari aho rero usanga abantu badafite ibyo bababwira ahubwo kubera amarangamutima y'abantu baba bashaka gusenga akaba ashobora no kuba banayobya, umuntu ashobora no kubayobya. Ariko ntitwakirengagiza ko hari n'abantu usanga basengera ku misozi ukabona umuntu agiye mu buvumo abantu badashobora no kujyamo ariko kubera ko yizera ko agiye gusenga akajyamo kandi ashobora kuhahurira n'ikindi kintu cyashyira ubuzima bwe mu kaga ushobora no kumugwaho. Hari n'abirirwa ku misozi basenga. Ibyo byose ni ibiri kurebwa kugira ngo abantu babashe kugirwa inama ariko n'ibituzuye nabyo babashe kuba hafungwa aho ngaho. 185 rero basanze hari byinshi cyane bitujuje muri ibyo ngibyo bikeya navuze. Aho usanga hari abantu baziyobora badafite ubushobozi, aho usanga aho hantu nta mirindankuba ihari. Hari n'izo tugeraho ugasanga abantu barasengera mu kintu cy'igihangari kituzuye, aho ugera ugasanga nta natuwareti ihari. Ibyo byose ni ibintu bigenda birebwa. Ihuriro ry'imiryango ishingiye ku myemerere ryatangaje ko ku wa mbere w'icyumweru gitaha aribwo abariyoboye bazaterana ari nabwo bazagira icyo batangaza ku bugenzuzi mu nsengero. Bimwe mu bigenzurwa mu nsengero na kiliziya bishingiye ku itegeko rimaze imyaka 5 rishyizweho. Igenzura rikaba rije nyuma y'igihe cyari cyatanzwe ngo abo bireba babe bujuje ibisabwa. Turacyagerageza kuvugana n'inzego za leta zibishinzwe ngo zigire icyo zitangaza kuri ubu bugenzuzi bw'insengero na kiliziya. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali.